Ni byiza ni Ese papa, ko muri gutekereza nk'umuntu ushaka gushaka umugore, urashaka gushaka n'umwana? Ubundi wa cyane ubu nshakaho iki? Ndakurambiwe. Mushaka iki? Ndaba mushakaho nyashi se z'umutwe? Sha papa, reka mbwize ukuri, ufite nyashi z'umutwe. Umva, reka nkubwize ukuri we gasopo. Nyanyashi, nyashi, nyanyashi, nyashi za edi, nyashi, nyanyashi, nyashi, nyanyashi, nyashi za edi. Papa wanjye afite nyashi za hedi. Ese ni ukuririmba? Umva, reka nkubwize ukuri, kuririmba aribyo bitunze abantu bose. Wowe waba usabiriza niba uza waririmba. Sha, nimbe nanjye naba nsabiriza, ariko wowe waba waraboze, waraboze, waraboze. Uvuze ngo iki? Ntari kuba narabuze. Umva we, nimba utanumva Ikinyarwanda, reka nkubwire n'igifaransa nimba utakizi. Tiwe kubola waraboze. Yewe mbona ariko sha rwose n'igifaransa n'icyongereza byo numvisha ubizi. Ubwo se mbora yewe, mbora ndi ibiryo, ndi imyanda, ntari kuba naraburishijwe n'iki? Ndume, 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 unarenze nabyo. Umva, reka nakubwiye papa, wari kuba waranapfuye. Kuba narapfuye, narapfurishijwe n'iki se? Eh? Niki cyari kuba cyaranyishe? Mbwire n'ikintu cyaba cyarakwishe. Wari kuzaba uririmba, aho waririmbiye bakawukubita, kandi nabwo wajya no kuririmbira abantu bafite agahinda, ubwo agahinda kakaba kenshi, kakaba kenshi, kagukubita, byarangira ubuze akazi, ukicwa n'inzara, bajya gusabiriza bakakwima kubera baba baririmbiye n'ubundi bafite agahinda kakaba kenshi. Ibyo ngibyo bimeze no kujyana ingurube ku musigiti. Ayo magambo yako, ubundi ayo magambo yawe, ubundi uba uvuga ibyo bintu ngo ngewe naririmba akajya, ubundi ayo magambo uba uvuga, ubundi uranzi. Umva se, kwedura amatwi, ubanza unyumve se. Urumva shadiya bituma nabira, bituma nabira nkagira isoni none. Shadiya ituma numva na bituma numva ya na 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 yeah. Wumvise ijwi? Umva, reka nanakubwire do, iyo ndirimbo yawe bazaba bayita akimyozo, kuko do abantu bose bazaba bayuza babyumva, bazaba babanza bakimyoza, mwazaba muyiririmba bakimyoza, namwe barangiza kwimyoza bakavunira mu mavi. Ubwo papa wakajana kugira inama, ubundi wagiye ukaririmbana na ka kajwi, ubundi mukipangira korari. Niyo korari naguhimbira akazina nyine urayita. Iyo korari mbaza ngo bayita ngo iki? Ka kajwi na rwa ruje, uri kumva papa natagaturikije? Ba cyane, niba utanabizi, ngewe ubuhanzi bwa numwe bukanangura n'imodoka, ya modoka irenze yayindi ujya wumva bavuga, yenda bita barabasi, genda ameze gutya, urumva nigendera nzamuka gutya, ni cya etaje kinini. Ngewe ayo mazu yadanye afite etaje, uzi etaje? Noneho ngewe ushaka kubundisha rusiko utananzi, ngewe sha. Papa, papa, byuka, kurota wasinziriye, byuka, byuka, wabyutse se ukora kurota? Kurota se ni kurota iki? Ese ni gute uvuga ati ngo ubwo buhanzi bwanjye ngo buzangeza ngo ku modoka, ngo ugire ngo n'inzu ya etaje? Ubu se uko wowe wabigeraho? Urasetsa. Ngewe hano muri uru Rwanda nta muhanzi n'umwe, ngewe nta muhanzi undusha. Njyewe nasanze hano nta muhanzi undusha n'umwe. Korana papa, korana, uvuze neza cyane. Si ibyo nakubwiraga se? Ubundi se reka nkubwire, ubu ninde mu Rwanda mwanganya ubujiji? Nawe. Ntabwo mwanganya ubujiji nyine, nawe mwanganya ubujiji. Reka n'Imana irabizi ko wayihombeye. Ariko sha koko, uziko ngewe utanzi, ndika ngwiza ukuri, ngewe zino sawa wanera umujinya ngahita njya kwa Element, kwa Ele wa wundi bumva Ele, nkahita njya kukwemeza. Kujyayo wajya teka nyine, nimba waba ugiye gushaka akazi ko kukoropera, kunyina, kufura, kuko ari byo washobora. Kuririmba wabagahe papa? Ariko rwose reka mbwize ukuri, kandi wowe ujya unsetsa, hari ikintu nzabona wabona numva indirimbo yanjye uzayirwarira muru. Uru papa, nakubeshya, indirimbo yawe yantera a dépression cyangwa trauma pe. Ariko usiko yashaka babivuze kera, nta foto nta cyabaye. Reka nkwereke, ndaje nkwereke ifoto buriya, reka nkwereke uzabyumva neza navuye muri studio. Cya, cya, Ako tuve mu mikino tube sérieux. Ubundi mbwije ukuri, wonye ntabwo baguhinganye? Inde bahinganye? Njyewe bampingana? Nta makuru ufite we. Njyewe umwana wo mu mujyi, njyewe ndi kamujyi, umwana wo mu mujyi, umva, umwana wa vijijini, umwana wo mu mujyi. Njyewe bampingana? Njyewe ndi umwana wo mu mujyi we, niba nta makuru wari ufite. Tu ceceka aho ngaho, wowe urabona umeze nk'umunyakigali, ubwo rero ndabona baraguhinganye mu bishanga. Umva, reka mbwize ukuri, njyewe niba barampinganye ibyo si bikureba, nta nubwo bikureba, nta nubwo byanagira iki, urumva, kuko hakuzigusha njyewe. Nta nubwo bindeba, ariko ubundi ibyo bintu turimo tubivemo. Ubundi reka nkubaze, uzi impamvu se ubona umeze uko nguko? Do baraguhinganye, ukumva baguhetse, noneho ko kundi isuka ikubita ukatigita gutya. Ubwo rero niyo mpamvu ubwonko bwivanze nyine, aho kuzaza ujya muri toyi ukajya kurya. Ndi kugaya ikina, reka nigendere kwisura inshuti yanjye. Ibyo natakoze ubikore, akazi kose nakarangije. Kwicara gisuzugura wasa aho ujya nuka. Reka nanabikubwiye, do papa narakukarabye do. Nanjye wo murana naragukoropye none wowe. Ase mwacecetse mura we? Iyo umuhuko. Ndi gufotora amagambo nacyo ikihorere. Ehe, byabaye, ngaho fotora n'indi ramba. Murongera kunzanaho ibyo bintu. Ngaho fotora ntabwo. By'akadegendo. Se chérie, iyo ngiyo ntabwo yajya. Attention. Ngaho nterura rero kugira ngo badufotore indi, nterura, nterura. Ako akitegera. Nyine reka rero indi foto imwe aneruye, ubundi ubone kudufotora. Ubundi betonze betonze ibintu biri gukorera. Bareba urusi we, fotora, hari ikindi twagushinze, fotora. Mwese ahubwo urimo no gufotora. Nyine fotora, nerure. Nibi birabona nubwo ari byiza. Ngaho nerura. Nerure neza ariko, si kuri kunera nk'igifuka cy'amakara. Se chérie, ubundi Ariko mwenda ibyanyu ndi neza biramba. Reka reka dufate ifoto imwe yonyine anerure, ifoto imwe yo kunera irakunaniye. Areka. Bati se tukabanza Muceceke. tukareba. Numve, muceceke numve, banza urebe hano ifoto te nigende nawe jya wamufotore wenyine. Ngaho ndebe, kandi ifoto twashakaga ntabwo ariyo dufashe, ubwadufotora indi imwe aneruye yonyine, sibyo rata? Sibyo chérie wanjye? Ifoto imwe yonyine aneruye. Mwaki burya wamuteruye. Sange. Nitonde. Ibijumba n'imyumbati ufite imbaraga, ngaho nerura rero. Ngareba ukuntu ukiri kunterura. None se singiye Akabongera gakunkura wangura. Ushe, ndabona uzanahura. Namwereka telefone yawe.